So reka twihute rero wenda ibindi hari igihe tuzajya ducuranga ngahita ngo ati indirimbo ifite time signature kangahe gusa ikindi nakubwira indirimbo nyinshi dukunda gukoresha ziba ari kuri kanya kuri kanya turetse ko wenda nk'izi ndirimbo zacu zisanzwe z'ibinyarwanda ashobora kuza kuri gatatu kuri kanya nayo ikaza ariko cyane cyane uriya gatatu kuri kane na kane kuri kane kane kuri kane cyane cyane nako ubwo gatatu kuri kane gatandatu kumwe n'izo zikunda gukoreshwa cyane ariko hano tukiri kuri time signature yego abantu bayikora atansi cyane saba baba bati saba b'ingoma of course and time signature niba abantu b'ingoma ariko ntibivuze ko n'undi wese atayicura atamenya kuyigenderaho kuko nk'ubwo ushobora kujya kuri coding indirimbo wajya kuri coding indirimbo uzi gucuranga bikakunanira kubera iki nta time signature ufite bishatse kuvuga ngo rero time signature ni ingenzi ku muntu uwo ari we wese ariko cyane cyane umuteri ariko umuntu wese witwa umucuranzi umuntu wese witwa umuririmbyi umuntu wese kuko nta muntu utagendera kuri time signature ntibibaho rwose so reka dukomeze injyana ubundi style style bivuga injyana nibyo nari mvuze nyine cyangwa se umudiho twavuga ko kandi style ni ingoma kuko mushobora kuba muri gucuranga mugiye kuririmba bakavuga bati mushyiremo ingoma iyo ngoma rero baba bagiye gushyiramo niyo style cyangwa niyo style cyangwa se injyana so genre and style genre bivuga ihuriro cyangwa se ikoraniro rya style zitandukanye ariko bikibanda kuri genre runaka no kuvuga ngo muri genre hakubiyemo style nyinshi umuntu muri genre hakubiyemo style nyinshi umuntu yacuranga mbese umuntu yavuga ko ari nk'umuryango ukubiyemo ibintu bitandukanye umuryango nyine w'ibintu byinshi urugero muri genre ya pop harimo injyana nyinshi cyangwa se style nyinshi zitandukanye twavuga muri genre ya pop harimo nka funk niyo twita funk funk ni style yo muri genre ya pop so wenda tuvuge pop reggae ni style yo muri genre ya pop tuvuge wenda pop country ni style yo muri genre ya pop gutyo n'izindi njyana zitandukanye twasanga muri genre ya pop urugero muri genre wenda ya afrobeat style nyinshi zitandukanye muri afrobeat yacu haba harimo injyana nyinshi zigiye zitandukanye izo twita za soukous rhythm injyana z'inyafurika izo twita za rumba izo twita amastyle y'ibizuru izo twita amastyle y'ibisirimba amasebeni ibyo byose ni style ziba zigiye zitandukanye dushobora gusanga muri injyana yacu ya afrobeat so reka dukomeze rero tugiye kureba icyo twita music by ear ni ukugenda ucuranga umenyera bitewe n'uko ukomeza kwitoza no gukora imyitozo cyangwa se practice music by ear ni ugutwi kumva umuziki music by ear ni igihe wumva indirimbo ugahita uyicuranga waba uyizi cyangwa utayizi music by ear ni ukumva ko iyi ndirimbo cyangwa se indirimbo ugiye gucurangiramo iri mu yihe chord cyangwa se iri mu yihe note music by ear ni ukumenya gukosora mu muziki igihe wumva harimo amakosa byose ni ubusobanuro bwa music by ear ndi kugusobanurira music by ear ni ukumenya kuregera gitari udakoresheje tuner kandi na gitari yaba yaregutse kandi music by ear ni ukumenya kuregera gitari udakoresheje tuner cyangwa se akaregera gitari kandi na gitari yaba yaregutse ukabimenya mu kanya nabikoze ntabwo yariregeye nayiregeye kandi naregeye ndi kugendera ku iriya yawe ubwo rero ni ugutwi kwa music nyine ni ugutwi kumva umuziki music by ear ni ukugira ugutwi kumva ku buryo umuntu afashe code mu buryo butari bwo cyangwa se hari icyo yibagiwe ugahita ubyumva hariho uburyo butandukanye bufasha kugira ngo ugutwi kwawe kumve cyane umuziki kumenya uko amanota avuga iyi ni inkingi cyane ikomeye kumenya uko amanota avuga
Donc no vango niba ari do ukaba uziko do ivuga niba ari re ukaba uziko re ivuga aha ni ukwiga amanota ukakurikirana ndetse ukabibariramo nibice byayo niba kandi do cyangwa do dies ukabuzizi mu mutwe ugerageza kuzicuranga unazisubiramo mu kanwa cyangwa ukamenyeraho no kuzifata mu mutwe uburyo umuntu agutunguye wazimubwira hari abantu bazi ibintu by'imiziki wenda bigenda biterwa n'intoze uburyo ashobora gufata do akaba atareba agahita bikubwira ngo ni do ufashe atabibonye kandi nanjye njya mbikora iyo nitonzwa ariko wenda utavugije imiziki cyarimo ukagenda uvuga umujya kuri umwe umwe witonze ndi nkarahanze ushobora kukubwira ngo iyo ni iyingiyi ufashe urumva ariko wenda ntabwo nanjye nahita niyemera ngo wakubite gutya nkahita mbyumva ya nubwo ngo ugutwi k'umuntu kugenda kuzamuka ariko ho hari abahanga none bateye imbere mu muziki ku buryo ushobora gufata note tukavuza gute kandi ati iyi ni iyi kandi ugasanga nibyo niba ufashe do dieze wavuze kandi ngo iyo ni si sharp ufashe niba ufashe mimineri wavuze kandi ati ni mimineri ariko nanjye bimbaho ariko wagenze gahoro tihuse genze gahoro tihuse nabyumva mwese indirimbo yo ushobora kuyumva ubundi ubu kiri gukora ya research kwa gushakisha kwacu umve kirimo ushobora kumva indirimbo ugahita ufata kiyayo utiri ushakisha nk'uko wenda nshobora kuvuga ngo ndimo ndashaka wenda amavuta wenda yose ntaza wenda nkaza kuyisanga nka hano nko kuri do ngo utiri ubikora ntushobora guhita tugahita wumva ko tugahita ufata kode utiri ushakisha utabanje gushakisha aya ntabwo byapfa gukonda ntabwo byashoboka ahubwo dore ikintu gishoboka niba wowe urugero ukoresha umunota kugira ngo wumve kode ugiye nshobora gukoresha nk'amasegonda atatu cyane rwose nkafata gitari gutya direct nk'abanyimisenyi kwaho wirutse se waciyeho hano of course mba nabirebye ngiye nkabicunga wenda bitewe na speed mfite haba mu mutwe haba no kuri gitari niko nibyo bibitiriwe nyine gutwi kumva umuzika nkahita mbifata kuko urabizi ko naragusobanuriye ndakuganira kugira ngo wumve kinuta njyewe ibijya binyorohera ni uguhera ku mujyi wa gatanu ariko siwo tegeko wahera no ku wa gatandatu wahera no ku wa mbere njyewe yemereye ku mujyi wa gatanu hano ndihuta cyane mu buryo bubangutse cyane ku buryo indirimbo bidashobora kumfata amasegonda ageze kuri atanu kugira ngo mbe nayumvise keretse gitari ndihitaregeye ariko ubundi hano ni rimwe nkaba nabyumvise nkahita ngo ati ni muri umuhanga uri kuyiririmba cyangwa se na piyano none naguciye kure nk'iyo ushobora kuwukoresha ukuvuga njyewe ubumenyi buke mfite ushobora guhera ku murongo hano hose nza nshakisha ariko wowe ushobora kumva mpamvu tugahita wari utekereza ukavuga uti indirimbo iva mu ntama ibyo ari byose ntabwo biba biri muri izi konti za hano ugahita uza gushakira nk'ahantu hafi tuyibona ariko njyewe bikaba byansabye ko nahereye ku murongo ni ukuvuga ubwo ntibisaba ko ushobora kuyumva ugatungatiye indirimbo ibyo ari byose njya kuyishakira muri za fa diyeze za soro za ke indirimbo iri muri kode wenda zigiye hejuru wenda ugahita uhera nka hano nawe uba wahereye ku murongo hano of course njyewe iyo njyangiye ku murya wa gatanu numva ndi bugere hano ntarayibona ubwo umutima uhita umbwira ati nyine uko kwa gutuka umuziki tungwa ati tujya hano kuri gatandatu ntabwo narenga hano ntarayigeraho muri kwa kwihuta nyine nibyo by'ibindi kuvuga ni ukuvuga ngo ugutwi k'umuziki kugenda kwidevelope cyangwa se kugenda gukura ni ukuvuga ngo rero uko wowe ugenda ugutwi kwawe gukura niko ushobora kubanguka ukavuga ati hano ntabwo bimeze vuba njye ku mujyi wa gatandatu ugahita uhagera vuba urumva kumva cyane nabyo tugezeho nibo buriya n'abacuranzi benshi n'ahandi haba wowe tujya ducuranga njya mbibona ugasanga batuye nk'indirimbo ngo tuyikoreho twajya kuyikora muri bande ugasanga umuntu amaze nk'iminota itanu cyangwa se amaze nk'iminota ibiri kandi koko ukaba utamurenganya wenda si ikibazo cy'ubuswa cyangwa se kuba atazi gucuranga arabizi ahubwo urwego rwo kumva akoresheje kugendera ku gutwi kuracyari hasi cyane hari n'abantu uba usanga ari abahanga mu bintu bijyanye no kumva ariko ukaba utamugaye ati wenda acuranga ibingibi akaba ari umuntu utazi gucuranga ibintu bihambaye ariko my friend kumva akaba ateye ubwoba akaba ari mwene wa muntu ushobora kumva indirimbo rwose nk'ahangaha nshobora gukina indirimbo muri telefone
akavuga ati aba bantu kuno yaririmbye baririmbye ibintu bitari muri note kandi koko akaba ari byo ati nk'uwo muntu waririmbye kabiri ati wapi kabisa ati niyo gitari bacanze muri indirimbo ntabwiregeye kandi koko akaba ari byo ariko akaba ari mene wa muntu wambwira ati ese wacuranze byibuze hano kandi bese akaba atamuha atagukora ibintu bihambaye so ushobora kwiga gukoresha headphone cyangwa se utazikoresha ukitoza kumva mu buryo bwose birafasha cyane mu kuzamura iyo music by ear bivuga ngo buriya headphone cyangwa se wenda ama écouteur ari ukuntu burafasha kuko nk'ubu ushobora gukina indirimbo kuri telefone yawe ariko noneho kubera iyi micro ya telefone ukaba hari byo udashobora kumva neza ariko iyo ukoresha ama headphone ari niyo mpamvu uzabona abanyamuzika benshi aba producer abacuranzi usanga mu gihe cy'amakonseri n'iki byose baba bafite ama headphone biba ari ukugira ngo abashe kwiyumva neza ariko kandi nko mu studio ho biba ari ukugira ngo agire ibindi bintu yumva ari barabyumva neza bigize wa muziki nk'uba ngaha ntabwo wakina indirimbo ukoresheje telefone ngo wenda ube wakumva bass ntabwo wakina indirimbo ukoresheje telefone niba ari indirimbo uri kumva burya hari amajwi yandi udahita wumva vuba ako kanya so biba byiza rero burya kumva cyane no kugira ngo ugutwi k'umuntu nako kudevelope biba byiza kugenda ukoresha ama écouteur kugira ngo ugire ibintu bimwe na bimwe ugenda wumva wumva ingoma umuwa ukinye indirimbo ukoresheje telefone n'umva ngo mukono igenda ukina écouteur wiga uri mu munyeshuri wa gitari wakoresha nka ryari igihe ufite nk'indirimbo muri gukurikira igihe nk'ubu ngobo nshobora kugwa kwizi nkakubwira ati ngo aye iyi ndirimbo genda uyikorere structure ari nabyo tugezeho uyikore structure uyamanota yayo uyanyandikire uyampereze icyo gihe ngiye inama nakugira nubwo wenda nahita vuga ngo ngende ukoresha écouteur niwe byaba bireba ariko ngiye ndukugira inama nakugira inama yo gushaka nka twa écouteur turetse ko wenda hari abantu écouteur ishobora gutera ibibazo cyangwa kurwara amatwi wenda icyo gihe ushobora gushaka radio ariko ngiye nakugira inama yo gushaka twa écouteur ukumva kwirinda wenda gushyiramo ibivorimi byinshi kuko hari abantu bumva ibivorimi byinshi ushobora kubatera izindi ngaruka gushyiramo akavorimi gakeya kugira ngo ubashe kumva base wumve ingoma wumve andi majwi noneho ukaba wategura indirimbo biba byiza kuruta uko wayikina ukoresheje telefone gusa kuko hari ibintu utakumva structure of the song bivuga kwiga igishushanyo cy'indirimbo ni ukuvuga uko indirimbo itangira uko icuranzemo hagati uko isoza instrument ziri muri ya ndirimbo inshuro bagiye basubiramo n'ibindi bitandukanye nibyo bikubiye muri structure of the song muri rusange Music by ear ni intambwe ikomeye cyane muri muzika wifuza kuba umunyamuzika mwiza kandi uteye imbere ita ku kugira ugutwi k'umuziki kandi n'urugendo ntabwo bihita biza ako kanya ahubwo ni ukugenda ubikoraho utarambirwa byumvikane ko nyine music by ear ni urugendo nyine umuntu agenda ntabwo ari ikintu wahita uvuza mu gitondo wabyibuka nka byagiye twabaga twiga abarwanya ishaka k'iyi ndirimbo hano kuri gitari ukayishaka akaba ari igihe ugizemo amahirwe ukayibona akaba ari igihe ugenda ubikora bikanga ariko ntabwo tuvuga ngo urese ngo tishamo ko ntari kubimenya se hoye ni ibintu ugenda ukoraho bigenda biza nk'ubu natwe nko kunyine twe byajyaga ntituba ugasanga baduhaye nk'indirimbo ikomeye pe ikompurise ifite amadayinamikisi akompurise cyane ugasanga rwose bigutwaye umwanya kugira ngo ube wakumva ko iyayo usanga ari nk'indirimbo bacuranze nk'iyi ndirimbo nayo ndikukwereka ngo redi yeze ukajya muri fa ukajya muri solo ugasanga ni indirimbo igiye irimo amakode menshi akomeye irimo amamodireshoni izamuka kugira ngo uhite wumva ko iyayo bikugora uko wakumva ko iyi ndirimbo ubundi umurya wose wawushakiraho indirimbo ariko njyewe umurya unyorohera nk'uko nabikubwiye n'uwa gatanu eyi kuko niho amanota mba nyabona byoroshye ariko ntibivuze ko umuntu wese urya agira ukuntu ashobora kumenyera umurya gusa njyewe uwa gatanu niwo unyorohera wenda undi wese yamenyera undi bitewe n'umwihariko wenda aho hari igihe mbisanisha nuko ariko nk'abasore sida mbona akenshi afata gitari ukumva nyine ahise yiruka cyane muri utu twazwi kumva ari muri utu cyangwa akaza ukabona aragerana hano atekereza ko we nawe bimworohera niba ari uko ariyo yisangamo cyane anakoresha mu ndirimbo nk'umuntu ucuranga solo ugasanga ashakira hasi cyane biterwa n'umurya yamenyereye cyangwa se wa mwanya bishobora no guterwa na instrument wenda kumwe gucuranga
gusa icy'ingenzi gusa nuko wowe uvuga ati wenda hangaha niho umenyereye akaba ari ushakira ahantu hose washakira ku gitari nta kibazo ariko wambwa ni biba byiza iyo ufite mu bya nyine wibanzeho cyane umenyereye cyane akaba ari ukoresha utangira rero ushyiramo indirimbo nyine birumvikana cyangwa se niba yumvise kuri radio uhera mu kazu ka mbere ukumva ko bijyanye ukajya mu ka kabiri ukumva ko bijyanye wasanga bidahuru ukajya muri chambre ya gatatu wakumva bidahuru ukajya muri chambre ya kane wakumva nabwo bidahuru ugakomeza no mu kandi kazu ka gatanu ugakomeza usanze bidahuru gutyo gutyo kugezaho ubonye ubibonye kandi bisaba guhora witoza cyane kugira ngo utaharenga iyo rero ubonye ki y'indirimbo ushaka urugero wenda wafatiye umurya wa gatanu mu kazu ka munani ubwo bivuze ko ari fa no kuvuga ngo tuvuge wenda niba urugero ufatiye hano rimwe kabiri gatatu kane gatanu rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu fa nahangaha ni mu kazu ka gatandatu nuvuga ngo hano niyo kode zabufasha uhita noneho ufata kodi yose uko yakabaye njyewe kugira niba muri umuryango wa gatanu ujye unyorohera wenda turetse wenda n'icyo ngicyo nubaho iyo ngeze ahangaha niba mfita mfatiraho na kode buriya njyewe ni nacyo mukundira wenda okay n'ahandi ushobora kubafatira kode wenda bafata n'ahandi ugafata kode ariko urabona ko wenda nko kuri umuryango wa gatanu mba nahereye hano radiyeze si do nkahita mpera muri do nkaba nafata kode nyiwanyu nkahita ngira do ahita agira mini ubwo hafata kode gutyo kandi icyiza hano major scale igaragara neza mu buryo nyine buba burambuye ku mujyi wa gatanu ariko n'undi wari wose waweraho so ugomba kandi kumenya ko mu gushaka k'iyi ndirimbo gitari yawe igomba kuba iregeye neza ntabwo rero ucika intege urakomeza ukazajya ubikoraho kenshi gashoboka utarambirwa ikindi gifasha muri music by ear ni ugusura abamizisiye uko bishoboye mukajya mu mujaminga mukaganira buriya gukorana n'abandi nabyo birafasha kandi bikazamura ugutwi kwawe muri teamwork kandi wigiramo no gutinyuka kuko hari igihe umuntu aba si ibintu ariko kubera kudatinyuka akabamo ibintu atamenya ni ukuvuga ngo rero muri iki ngiki icyo twanakubwira nanone kuri music by ear biba na byiza burya iyo wenda mugenzi wawe mukaganira kwaza se wenda mugenzi gutye kugerageza gusura abandi bacuranzi kugerageza wenda kuba mwe mwagerageza gucurangana nabo bakagufasha burya nabyo biratinyura ni ibintu bye nkatwe nyuma tuba twaragiye tuba mu makorali tukiri batoya hari ukuntu bigufasha mu gucurangana n'abandi muri bande ibintu nk'ibyo ni byo ko hari umuntu wenda avuga ati yewe oya ndi kugiye gucuranga gusa ariko ugasanga burya ni umuntu nanone hari step yindi nanone atatageraho cyangwa se atatera so music by ear bisaba kugira ngo ikibazo cyose ugize basi yewe kabone nubwo waba utegereye mwarimu wamuhamagara ukamubaza hirya y'ibyo kandi ushobora kumva indirimbo cyangwa se kumva kandi kantu kose byakuyobeye ariko witinya baza yewe niyo wabona undi muntu ufite ibyazi wamubaza mu gihe umubonye ako kanya kandi wenda utazongera kumubona niyo mpamvu buriya hari nk'ibintu by'ukora mu gihe bikanezeza ugasanga urahamumugayo wenda wibereye nko mu kazi hiryo ukambaza ati se tica wenda ko nsomye aka kantu nkabona gasobanukiwe ibiki cyangwa se ukambaza ati wenda gutya ameze bite cyangwa naba nagoye niyo kwiza ukamuhamagara ukambwira ati dore ibisubizo ibintu nk'ibyo burya aba ari ibintu byiza kandi nawe bigenda bigufasha so ikindi rero twavuga hano ni meditation ni ukuvuga ngo gira umwanya wo gutekereza ku byo wacuranze nabyo bizagufasha mu kuzamura ugutwi kwawe no gutekereza ku magambo tica wawe yakubwiye bizagufasha kandi bikuzamure nk'ubundi hari nk'igihe ndyama ariko ngatekereza ko wenda nk'ibintu ngeze gucuranga kare nkaka ko hari note nyishemo aba nabyuka nkayikosora gitari yanjye buriya iruhande rwanjye rwawe ariko wenda umuntu wese agira ibye ntabwo wenda nawe wenda navuga ngo nuko nguko uzahita ubigenza ariko biba byiza buriya iyo umuntu ari kwiga kandi ashyizeho umwete ntabwo ahita abona umusaruro ako kanya ako uko iminsi igenda ishira buriya uba uri gutera imbere mu buryo utazi rero ni byiza gukora meditation cyangwa se ugumye gutekereza ku masomo wahawe
icyo utari gusobanukirwa neza baza cyangwa se wanakifashisha n'ikoranabuhanga mu gukomeza kwiyungura ubumenyi nawe wizamura uratuye mu gihe cy'ikoranabuhanga Imana yaduhaye umugisha wenda ushobora kujya kuri YouTube ukabona nawe wareba utuntu even n'ibi mwigisha wenda ushobora kujya muri Google nawe ukikorera ubushakashatsi bwawe ukagenda ureba ikibazo kabasetse kumbonye hano wenda bavuga ibi n'ibi n'ibi gutyo gutyo mbega nawe barcode ntabwo ndi bubitindeho cyane urabizi narabigusobanuriye hano nuko nashatse kugira ngo bigaruke mu buryo burambuye gusa barcode ni umwe bwoko bw'amakode bukoreshwa ariko nubundi abari amwe mu makode abasanzwe nuko gusa baba bahinduye uburyo basanzwe bayafata urugero C major simple chord C major bar chord ni ukuvuga ngo C major ariko itandukaniro ni kimwe na simple chord ikindi ni bar chord ese bar chord na simple chord ni ngombwa ko byose bimenye icyarimwe abacanze benshi bajye bagira iki kibazo cyangwa abantu bari kwiga umuntu yakwiga bar chord akumbira muri so iki rero ni ikibazo nanone umuntu yakibaza reka tugisubize yego gisubize ni yego kubera icyo ari yego ni ngombwa kumenyera icyarimwe kubera ko hari igihe bizaba ngombwa ko ucuranga injyana isaba simple chord gusa number 1 kabiri hari n'igihe bizaba ngombwa ko ucuranga injyana isaba bar chord gusa ibi ni ibintu bibaho rwose nk'urugero nago buranga injyana ya reggae ni injyana ducurangira mu manota y'ama bar chord urugero wenda icurante guke ana bar chord iri gukoreshwa ariko ntabwo injyana zose nanone zisaba mu bar chord bivuze ngo rero igisubizo ni yego yuko ugomba kumenya na bar chord na simple chord kazi ikindi twavuga nuko hariho bar chord minor minor birumvikana ndetse ni nazo nyinshi gusa simple chord minor nazo ziriho simple chord kandi ntago zimuka uretse F major F major iyo irimuka bihindura izindi bitewe nuko nuko wayifatiye iyo fa uyifatiye mu kazu ka kabiri biba fa dièse iyo fa uyifatiye mu kazu ka gatatu biba sol iyo fa uyifatiye mu kazu ka kane biba sol dièse fa mu kazu ka gatanu biba la fa mu kazu ka gatandatu biba la dièse fa mu kazu ka karindwi ni si fa mu kazu ka munani ni do fa mu kazu ka cyenda ni do dièse fa mu kazu ka cumi ni re fa mu kazu ka cumi na rimwe ni re dièse fa mu kazu ka cumi na kabiri ni mi fa uyifatiye mu kazu ka cumi na gatatu biba fa bigakomeza gutyo urumva ko rero bigenda bitandukana bitewe n'uko wafashe aha injyana ya reggae by'umwihariko niyo ikunze gukoreshwaho bar chord kuko uburyo ibimeze nibwo buryo uba ugomba kuyikoresha bar chord n'izindi njyana wakoresha bar chord gusa by'umwihariko bar chord ntizibura mu njyana ya reggae ikindi kumenya gitari neza ni ukumenya na bar chord bivuze ngo iyo bar chord utazika burya hari ukuntu uba wirimise uba wirimise ni byiza rero kwiga bar chord yes